Rwanda Press. Amakuru agiye atandukanye yagiye avugwa mu binyamakuru bya hano mu Rwanda abyandika. Uyu munsi nta yindi nkuru iri kuvugwa cyane mu itangazamakuru usibye urukundo hagati y'ibyamamare byo mu muziki nyarwanda. Platini, uyu Platini umaze iminsi 60 arushinganye na Ingabire Olivia, yamubwiye amagambo akomeye uyu mufasha we, ashimangira ko imbere yari umunyantege nke. Kora subscribe kuri Rwanda Press kugira ngo tuzacikwa n'amakuru meza kandi yizewe yagiye avugwa mu binyamakuru byandika bya hano iwacu mu Rwanda. Platini yamamaye mu itsinda rya Dream Boys. Nyuma yo gutandukana na mugenzi we TMC, buri wese akomeza gukora ku giti cye, ariko nanone nk'abavandimwe babanye igihe kirekire, bafitanye ubumwe hagati yabo, ntibatandukanye gutyo ahubwo mwinya. Inkuru y'urukundo rwa Platini na Ingabire Olivia ntiyigeze ivugwaho mu itangazamakuru, kuko abenshi bamenye uyu mukunzi we bitunguye ubwo basezeranaga mu mategeko, akavuga ko n'ubukwe bwe ari vuba. Ni gake cyane Platini akunze kuvuga kuri uyu mugore we ku mbuga nkoranyambaga, nk'uko rimwe na rimwe ibindi byamamare bibikora. Muri iki gitondo yashyize amafoto abiri kuri status ye ya WhatsApp, maze aherekeza amagambo akomeye yabwiye umugore we Ingabire Olivia. Aya magambo uyu musore Platini yashyize ku rukuta rwe rwa WhatsApp, aho bimwe abenshi bita status, ni amagambo akomeye cyane yatangaje abantu benshi, bituma ibinyamakuru byinshi nka inyarwanda.com byandika kuri iyi nkuru. Imwe muri izo foto ni iya Ingabire Olivia, naho indi bari kumwe bombi. Ni ukuvuga ayo mafoto yari yapostinze kuri status ye, imwe muri izo foto ni iya Ingabire Olivia, naho indi ikaba ari ifoto bari kumwe aba bombi. Aya mafoto bisa naho afatiwe ahantu hamwe, nko mu rugo cyangwa se ahandi hantu runaka abantu bashobora gusohokanira, ukurikije uko aba bombi bari bambaye. Ku ifoto uyu mukunzi we ari kumwe na Platini yashyizeho aka emoji k'umutima kagaragaza urukundo, hanyuma ku ya Ingabire Olivia aherekeza amagambo akomeye ari mu rurimi rw'Igifaransa yanditse ngo, yanditse agira ati: "Je suis faible quand je te vois." Ugereranyije mu Kinyarwanda ni nk'aho yagize ati: "Mba umunyantege nke iyo nkureba." Muri make yashatse kubwira uyu mugore we bari bamaranye iminsi 60 ko iyo ari imbere ye aba umunyantege nke. Platini aherutse gutangaza ko ari mu bikorwa bye bya muzika muri Tanzania, bijyanye no kumenyekanisha ibikorwa bye muri iki gihugu ndetse no kuhakorera amashusho y'indirimbo nshya yitezweho mu minsi iri imbere. Kora subscribe kuri Rwanda Press kugira ngo utazacikwa n'amakuru y'ibyamamare agiye atandukanye yagiye avugwa mu itangazamakuru ndetse no mu binyamakuru byandika. Turabashimiye.